Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndizera ko nta wundi mwanya wacu tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu. Abakristo mwese kandi twishimiye ikaze ryanyu cyane. Amen. Abanazirini inshuti zacu akenshi bakunze kudutumira kandi ndizera ko ntabwo duteganya kuzabatenguha kuko turabakunda. Mu ijambo rimwe dufatanye twese mukuramya Imana no kuyihimbaza muri uyu mwanya tugiye gufata mutoya. Tubahaye ikaze mwese kugira ngo tubashe kubana. Imana ibahe umugisha cyane. Oh,
Hallelujah! Hallelujah! Amen.
kurota cyane umunsi umurarwara kasarowe bibabaza abantu cyane Yesu nawe Yes, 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 yes
umwe twese yakera cyane yacu nimba muzi New Life ya kera yabambangutse nabande ivuga ngo Nimana igifuha Nimana isoboye
Rekamande mpe musabwa bitanu. Wow. Nzobyiza umbwiye kuzatanga ituro. Barasifiwe. Amen. Acuranze neza. Noneho nje nza nandika indirimbo. Ndagira ngo ntange akanama ku baririmbyi. Barasifiwe. Amen. Kwendi na producer. Niba uje muri studio nzabakiza arabizi, nzakubwira ati uzi ubwenda gutya. Iyo uririmba indirimbo muze mumenyana indirimbo zingiye. Iyo wandika indirimbo igira introduction igihimba ni body fra na conclusion. Ariko muri ya ndirimbo yose kuriya hari ipfundo. Nje maze kwandika indirimbo zirenga 200 zisanga mu ndirimbo yose ibifite ipfundo. Hano mu ijambo ry'Imana kuko kibazo bavuga ngo topics. Topic ni ipfundo. Ibindi bagiye kurondogora ariko topic baba bavuze. Barasifiwe. None gatore bavuge ngo Dagon ari bavuga. Dagon irarimba. Dagon igira gute? Ako konyine tumara dusimbuke nishahe. Kandi uvugije neza sha. Amen. Amen. Sante sana musayimana igumugisha. Twese tufatikanye mudufashe. Tuzomutsinda mu bintu zose. Jewe sinababwiye ko nzoza nereka utuntu duto dutoya. Nicaye hariya ndeba kuntu uyu muhungu abereye nko guforota. Muzumve mu rukundo. Muzumve. Bene aba bahungu akenshi ntibakunda kuba mu makorari. Bakunda kuba bagomba kuba smati hano bakaba bakazerera. Hano haruguru kwa mushimire. Ariko nabonye kuntu ari gusimbuka. Ndavuga ngo Imana ishimwe kuko iri mukuzana n'abasore kugira ngo bari abakazerere bakogwe n'isoni ico ni kimwe. Haleluya! Aho nebi
tuza kingana nkuko sema haleluya kimuza bandi bahungu bafite ibituza bitarimo Yesu ariko reba nkiki gituza ukuntu ari kusimbukira Yesu imana yo mwijuru basha ibahumbukije